Ibihe byiza kuri mwese abakomeje gukurikira gahunda za TV One mu mwanya w'amakuru arambuye n'amakuru kandi agiye kugaruka kuri izi ngingo zikurikira. Ubushinjacyaha bwasabiye Manzi Davis gufungwa iminsi 30 y'agateganyo ahagiye kwa kuriganya abarenga 500 amafaranga arenga miliyari 12 z'amafaranga y'u Rwanda binyuze mu kigo gitanga serivisi z'ivunjisha rikorerwa kuri internet. Naho mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze abaturage bagiye gusura umuntu wabo warufungiye muri Transit Center ya Kinigi batungurwa no kubwirwa ko yapfuye nyuma yo gukubitwa n'abandi bagenzi be batandatu bazira kwibasima. Hari abahinzi b'icyayi bo mu karere ka Nyaruguru binubira kuba wamaze guhinga icyayi kabone nubwo yaba yabikoze ku bushake bwe ngo usanga abadashobora kwemererwa kukirandura nyamara hari ubwo ngo bamara kugihinga bagasanga kitabaho umusaruro nk'uwo bakuraga mu masambu yabo bagihingamo ibindi bihingwa. Hanze y'u Rwanda kuri uyu wa mbere perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky yamaganye ibitero by'Urusiya ku gihugu cye byagaragayemo ibisasu bya misile zirenga 100 na drone zigera ku 100. Bahaye ikaze nanone njye mugiye kubana muri aya makuru riri Hope Sengabo icyizere. Reka twerekeze mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze ahari abaturage bagiye gusura umuntu wabo warufungiwe muri Transit Center ya Kinigi batungurwa no kubwirwa ko yapfuye nyuma yo gukubitwa n'abandi bagenzi be batandatu bazira kwiba sima. Ni mu nkuru ya Peter Clevanize Imana. Intandaro y'iki kibazo aba baturage bavuga ngo byatiwe nuko abaturage bagera kuri batandatu bakoraga imirimo y'ubwubatsi bashinzwe kwiba imifuka itatu ya sima aho bakoraga muri kampani bivuga ko yitwa Town Country ikorera imirimo y'ubwubatsi aha mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze. Barabafashe barabakuta ngo bibyo dufuka tutatu twa sima. Aba baturage bashinzwe kwiba abaturage bavuga ko bakubitiwe mu ruhame aho batuye bashinzwe kwiba izo sima. Abaturage bakanavuga ko kandi ngo bahise bajyanwa muri Transit Center ya Kinigi. Bamukubise ndi kureba ariko inkoni ikavunika bakakubita iyindi baravuga ngo bagiye kubakubica ngo ntabazongera kubyara. Byumvikana ko Transit irafunga ariko kampani ifite ikibazo kuko bamanje babica rwose. Kuri iki cyumweru abaturage batuye mu mudugudu wa Nyarusizi mu kagari ka Kaguhu mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze umurenge wa Kinigi hari na Transit Center ya Kinigi batungurwa no kubwirwa ko umwe mu bari bahafungiye yapfuye. Nuwo wapfuye ni inkoni za mwinshi yagatiriye hehe ni hano muri Transit ya Kinigi. Urabyumva kuko iyo umuntu arwaye bamenyesha bamujana ku bitaro ndagiye bakavuga ngo yaguye ku bitaro. Mwebwe yaguye hehe? Tubabaje yaguye muri Transit. Abaturage barenga 20 TV na Radio One byasanze kuri uyu murenge wa Kinigi ahari na Transit Center ya Kinigi barimo mukecuru Nyirabanyiginya Suzana w'imyaka 65 na Nyiramponoke Kurudini umugore wa Sebahire Joseph bivugwa ko yapfuye bakamenya amakuru y'urupfu rwe baje kumusura aho yarafungiwe muri Transit Center ya Kinigi. Umugabo Rwanda kurantunguye narinje nje kumusura yaza hano bariho bambwira ngo yapfuye. Ariko naje nje gusura numva ko umwana yapfuye. Abaturage bafite ababo bakubiswe bazira kwibasima baratabariza abandi bakubiswe ko nabo bakurikiranwa kuko ubuzima bwabo butameze neza bitewe n'inkoni bakubiswe. Komeza ahubwo icyo twasabaga kwari kugira ngo mudukorere ubuvugizi aba basigayemo nabo babaduhe tujye kuba rwaza inkoni. Mbere nta n'umubiri bafite ni nk'amagufa gahagaze. TV na Radio One byashatse kumenya ukuri kw'amakuru avugwa n'aba baturage yuko hari abakubiswe bashinjwa kwiba sima muri kampani bivuga ko yitwa Town Country. Umwe mu bayiyobora TV na Radio One ibyo bashije kumenya ko yitwa Fidel nta makuru arambuye aha ibi bitangazamakuru. Aha hari ku murongo wa telefoni Yamuragiye Jean Marie Vianney uyobora Transit Center ya Kinigi mu karere ka Musanze yabwiye TV na Radio One ko aba bivuga ko bakubiswe bashinjwa kwiba sima bamwe bafungiwe aha muri Transit Center ya Kinigi bashinjwa kwiba sima n'ubundi. Icyakora avuga ko uwapfuye we yapfuye yamaze kugera mu maboko y'abaganga kandi ngo n'abahafungiwe bameze neza. Arwaye rero mu gitondo duhamagara ambulance mujyana kwa muganga ntabwo yaguye muri Transit aguye kwa muganga. Rero abo ngabo rero bazaga kesi bujura bwa
sima ariko ibyo gukwitwa byo ntamakuru tubifite ahagije. Kayiranga Theobald visime yushinzwe imibereho myiza y'abaturage aha mu karere ka Musanze mu butumwa bugufi yahaye TV na Radio One yabwiye ibi bitangazamakuru ko umuturage bivugwa ko yapfuye ngo yapfuye yageze mu maboko y'abaganga. Ni nako kandi umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyaruguru Superintendent of Police Jean Bosco Miseneza nawe mu butumwa bugufi yahaye TV na Radio One yavuze ko uwo abaturage bavuga wapfuye yapfuye yageze mu maboko y'abaganga. Kugeza ubu aba baturage baranenga uburyo kihabayeho kwihanira hagakubitwa abaturage bagera kuri batandatu bashinjwa kwiba bamwe bikanabagiraho ingaruka zakomotseho urupfu nk'uko babivuga. Jewe ico ndi gusaba baramwisha ari inkoni asize utwana tubiri tutagira uko twakwita. Peter Crevanize y'Imana TV One i Musanze. Dukomereje aya makuru mu murenge wa Bushekeri wa karere ka Nyamasheke ahari umuturage uvuga ko ngo ubuyobozi bwamwambuye inka yari yahawe muri gahunda ya Girinka ngo bumuhora kibiza byari byamusenye maze yimukira mu wundi murenge baturanye bayimwaka bamubwira ko ngatagomba kwimukana iyo nka ayivana mu murenge yiherewemo ayijyana mu wundi. Nta kifite Imana Alfred arakomeza mu nkuru irambuye. Bandenganure gye nkeneye ko bantu nka yange ngiri ni here narya ngiri ni ryi nka yange bayitwaye. Uyu mubyeyi yitwa Mukaburanga Beatrice hatuye mu mudugudu wa Bushekeri mu kagari ka Buvungira nako mu murenge wa Bushekeri wa karere ka Nyamasheke avuga ko mu mwaka wa 2017 yari yahawe inka muri gahunda ya Girinka gusanga mu mwaka wa 2022 inzu ye yaze gusenywa n'ibiza ajya gucumbika mu wundi murenge wa Ruharambuga uturanye n'uyu wa Bushekeri. Uko kwimuka rero byamubereye cyaha cyatumye yamburwa ya nka yagira inka yari yarahawe ngo imufashe kwiteza imbere. Icyakora bamusigiye iherena ryonyine ari narya gifite magingwa ya nyuma y'imyaka ibiri yambuwe. Mu marira menshi yabwiye umunyamakuru ko yagerageje kwitabaza ubuyobozi bw'umurenge. Uwawuyoboraga witwa Ivan atungurwa n'uko ahubwo ngo uyu mubyeyi atakubiswe kuko atiyumvishaga uburyo yihaye kwimukira mu wundi murenge akimukana ya nka yahawe na leta. Ivan uwari uriho hariya n'umunegitifu witwaga Ivan ari uyu ngo yasimbuye sinzi uba ahantu ari gusengora ibintu bibi nawe yakoreye ibintu bibi we na mudugudu. Gitifu Ivan w'umurenge? W'umurenge niwe nagiye kubwira agahinda kanjye. Umurenge nano hino? Aha hakurya. Arangije ngo ariko ngo bakaba batana gukubise ngo kuki ngo wafashe inkoko ayijyana mu wundi murenge ko nagiyeyo n'umuryango wanjye wose n'abana nk'uko inzu yanguyeho ankubise ndavuga nti nka yanjye koko ndahisinga ndavuga nti ndarara yari gitifu w'umurenge none arakomeza akambwira ngo se genda usaze ku wa mbere nzagusubiza ngo genda usaze ku wa kabiri nzagusubiza ntagenda hafi ukwezi kose ataragira ikintu asubiza ndaza kwicara. Nkurikiye amakuru nsanga inka yanjye bayihaye muramu wa mudugudu wari uhungutse avuye muri Congo wajya ahungiye bya Jenoside ariwe inka yanjye ifite. Iyo nka rero kuva yayamburwa ngo byamusubije mu bukene dore ko ariho yakuraga agafumbire kamufashaga gufumbira urutoki rwe ruri munsi y'urugo. Nta kindi cyifuzo rero wafite uretse kuba yarenganurwa agasubizwa inka ye yambuwe mu cyo yise amaherere. Kuruza aka karimo sinahinga imboga nta ni sina yanjye dore irumye ajyaga iba hagafumbire kubera ubwo bukene banteje. Mbabarira niba iri jambo rigera kuri Kagame ambabarira mu ndenganure niba nanyica none ariko mbe ntanze amakuru y'ukuntu nambuwe inka yampaye akajyanwa n'umuntu ntazi ko bitari bikwire ku izina ryanjye Kamana. Nagahinda ha tujya tugira akarengane mu uyu mudugudu wa Bushekeri duhora tugira amwe agahinda kenshi pe. Umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bushekeri Zaburoni avuga ko ibyo uyu muturage avuga hari ibindi ari guhisha ngo kuko amategeko yagira inka ateganya ko uwayihawe ashobora kuyimukana akayijyana mu wundi murenge cyangwa se ahandi hose ashaka. Ntabwo umuntu yapfa kwamburwa inka yagira inka kuko amabwiriza yagira inka avuga ko ushobora no kuyimukana. Oya ubwo ibindi bindi bazaze ku murenge twicare tumenye impamvu yayambuwe. Naho ku ruhande rw'akarere ka Nyamasheke umuyobozi wako wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Mukankusa Atanasia mu mvugo inyuranye n'iyo umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Bushekeri yabwiye umunyamakuru wa TV One uko uwahawe inka yagira inka amategeko ateganya ko atemereye kuyimukana ayirenze umudugudu yari atuyemo ubwo yayihabwaga. Mu mabwiriza yagira inka ni amabwiriza nyine avuga ko inka idakwiye kurenga umudugudu yatangiwemo ariko n'ubundi mu gihe habaye impamvu nk'iyo ngiyo idasanzwe n'ubundi komite zagira inka zagakwiye kwicara zikareba igikwiriye. Gahunda ya Girinka yakunze kumvikanamo ibibazo byinshi birimo ikiswe ikiziriko aho uhabwa iyo nka agomba kuba hari icyo yahaye bamushyize kuri urwo rutonde. Hakaba naho inka yagiye ihabwa umuturage yarwara cyangwa se yagira ikindi kibazo ikagurishwa amafaranga avuyemo ubuyobozi bukayatwara uwari uyoroye we agataha yimyiza imoso.
icyakora birashoboka ko bwaba ari bwo bwa mbere humvikanye uwambuwe inka kubera ko gusa yimukiye mu wundi murenge utandukanye n'uwo yari atuyemo ubwo yayihabwaga mu murenge wa Bushekero wa karere ka Nyamasheke. Nari Ntacyo Urutimana Alfred, TV One. Reka dukomeze n'amakuru arambuye. Ubushinjacyaha bwasabiye Manzi Davis gufungwa iminsi 30 y'agateganyo akekwaho kuriganya abarenga 500 amafaranga arenga miliyari 12 z'amafaranga y'u Rwanda binyuze mu kigo gitanga serivisi z'ivunjisha rikorerwa kuri internet. Jean Baptiste Nkurunziza araturamburira iyo nkuru. Ku isaha ya saa 3:24 mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki ya 26 ukwezi kwa 8, 2024 yambaye ishati, ipantaro, inkweto byose by'umukara na marinette niko Sezisoni Manzi Davis yinjiye mu cyumba cy'iburanisha ku rukiko rw'ibanze rwa Gasabo aho yaraje kuburana ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo mu rubanza arigwamo kuriganya basaga 559 arenga miliyoni 10 z'amadolari ya Amerika. Ubushinjacyaha bwahawe umwanya maze bugaragaza ko Manzi Davis arigwa ibyaha bitatu yakoze afatanyije n'umugore wa Kariza Sofia biciye muri entreprise bashinze ya Billionaire Traders Forex aho bahamagariraga abantu kuzana amafaranga mu madolari ya Amerika bakayabacururiza bakayabasubizanya n'inyugu ziswe z'umurengera. Ubushinjacyaha bwasobanuye ko akurikiranyweho ibyaha bitatu birimo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya, kuvunja amafaranga mu buryo bunyuranyije n'amategeko n'icyaha cyiza ndonyi. Bugaragariza urukiko ko mu mwaka w'2020 basabye urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB icyangombwa cyo kuvunja amafaranga y'amanyamahanga ku muntu yafite mu ntoki, ariko batangira kureshya abantu babahamagarira kuzana amafaranga mu madolari ngo bayabacururize mu buryo bw'ikoranabuhanga ubundi babahe inyungu. Gusa ngo bisa naho yari amayeri yo kubatwara utwabo kuko Banki Nkuru y'Igihugu yagaragaje ko izi nyungu zidashoboka. Ibi ngo babishingira ku kuba icyiciro cya Gold Package washoraga 50,000 by'amadolari ya Amerika yarungukirwaga 10% mu mezi 5, ni mu gihe mu cyiciro cya Platinum Package washoraga 110,000 by'amadolari ya Amerika yungukirwaga 15% ku mwaka kandi igishoro cy'akagisubizwa. Maze ngo na Equity Bank yari ifite konti y'amadolari yanyuzwagaho amafaranga ku itariki ya 8/8/2024 yasubije ibaruwa yanditswe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB muri Mutarama uyu mwaka. Equity Bank igaragaza ko kuri iyi konti nta faranga na rimwe ririho, ndetse na konti y'umugore we yari muri Banki ya Kigali naho nta faranga na rimwe basanzeho. Ubushinjacyaha bwagaragarije urukiko ko Manzi Davis akwiye gufungwa iminsi 30 y'agateganyo kuko amafaranga bahawe bayajyanye mu nyungu zabo bwite. Perezida w'Inteko Iburanisha yahaye umwanya Sezisoni Manzi Davis maze atazuyaje ahakana ibi byaha bitatu aregwa, ndetse avuga ko ntaho bihuriye n'umugore wa Kariza Sofia kuko we yari umukozi nk'abandi. Yagaragarije urukiko ko mbere yo gutangira gusaba abantu gushora imari muri Billionaire Traders begereye Banki Nkuru y'Igihugu n'ikigo gishinzwe kugenzura isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda Capital Market Authority, maze abwirwa ko yakora ubwo bucuruzi bwo kuvunja amafaranga kuri internet mu gihe hakenozwa amategeko abigenga. Gusa mu 2022 Banki Nkuru y'Igihugu yabandikiye bamenyesha ko ibikorwa byose biri mu maboko ya Capital Market Authority, maze ngo batumira abakozi bayo bashima ibyo bakora, ariko nyuma y'iminsi mike batungurwa no kubona mu itangazamakuru iki kigo cya Capital Market Authority kiburira abashoye muri Billionaire Traders, ndetse ngo kikandikira urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB gisaba ko hakorwa iperereza, aribwo ngo RIB yahise ifatira arenga miliyari 1,200,000 z'amafaranga y'u Rwanda yari kuri konti iri muri Equity Bank maze agasubizwa banyirayo. Manzi Davis yabwiye urukiko ko atigeze yizeza abantu inyungu z'umurengera kuko miliyoni 10 z'amadolari ya Amerika basho yemo agera kuri 70% yasubijwe banyirayo, kandi ngo ubu bucuruzi arabuzi neza kuko yarabumazemo imyaka igera ku 10, ndetse ngo narenga miliyari 3 z'amafaranga y'u Rwanda ngaba yarayasubije beneyo. Ahubwo ngo ibibazo byatewe n'uko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rumaze gufunga konti ye, batongeye gucuruza aya mafaranga mu gihugu cya Australia, ndetse ngo umwe mu bayobozi yahamagaye muri Australia mu kigo bakorana cya IC Market ariko ngo asabwe kuvuga imyirondoro ye n'impamvu asaba kumenya amakuru kuri konti ya Manzi Davis muri IC Market ngo arabyanga. Ari bw'iki kigo cya IC Markets cyahise gifunga konti ya Manzi Sezisoni yari harenga $2,500,000 by'amadolari ya Amerika. Sezisoni Manzi Davis yavuze ko kumufunga ari igihombo kuri we n'abashoyemo batarasubizwa yabo, asaba ko yahabwa ubutabera akarekurwa ubundi ubuyobozi bukamufasha kugaruza amafaranga yafatiriwe mu gihugu cya Australia. Maitre Zawadi Stephen wunganira mu mategeko Sezisoni Manzi Davis yagaragarije urukiko ko hadakwiye kwirengagizwa amasezerano umukiriya we yari afitanye n'ikigo cya IC Markets, ndetse ngo mu gihe yaramuka afunzwe by'agateganyo nta wundi wa
akurikirana igaruzwa rya amafaranga yafatiriwe muri Australia kubera ko umwishingizi woherejwe muri Australia mu kigo cya IC Market banze kumwakira ngo atari nyirubwite asaba urukiko ko rwategeka akakurikiranwa ari hanze. Sezison Imanzi Davis yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyahari ku itariki ya 30 kwezi kwa 7 2024. Icyemezo kwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo kikazasomwa tariki ya 28 kwezi kwa 8. Jean Baptiste Nkurunziza, TV1. Mu yandi makuru, hari abatuye mu murenge wa Mpanga akarere ka Kirehe bavuga ko babangamiwe n'ikibazo cy'ibura ry'ibicanwa kugeza nubwo ngo hari ababurara bakaba bifuza ko ababifite mu nshingano babafasha kubibonera igisubizo. Ni mu nkuru ya Erwa Isengwe. Akaba yaburara cyangwa se akabura ibyo acana inkwi nizo ducana kandi ko zibona ziragoye. Ntago yakubeshye no kuburara yaburara kubera kubura uko ateka. Ni bamwe mu biganjemo abatuye mu murenge wa Mpanga akarere ka Kirehe bataka ibura ry'ibicanwa kugeza naho bamwe muri bo baburara kubera kubura inkwi cyangwa amakara n'ibindi batekesha, yewe n'abakora ubucuruzi bw'amaresitora ugasanga bagorwa n'iki kibazo. Bona inkwi zo gucana ni ikintu kigoye cyane, amashyamba ntayo n'amakara naho gutwika. Kumva rero natwe twabona gaze hano hafi, noneho tukazajya tubona ibintu ducana bitagize bitagoranye. Inkwi nizo ducana kandi kuzibona ziragoye. Ucana inkwi bisanzwe nabyo, inkwi udafite ishyamba ajya mu ifamu kandi nyiri ifamu nawe yamufashe usanga nawe amuciye amafaranga. Si ibyo gusa kuko muri ibi bicare n'abafite uburyo bwo gukoresha gaze ariko ntiboroherwe no kubona aho bazigurira hafi. Nk'abakora ubucuruzi bw'amaresitora n'abandi bayifitiye ubushobozi babishingira ku kuba igiciro kigurirwaho gaze byibura kikuba kabiri kugira ngo ibibagezeho. Imbogamizi nuko kubura uburyo tubona sitasiyo ya gaze hano cyangwa abacuruzi bayicuruza bakayizana tukabona nka rwiyemezamirimo wazizana, kuko hano rige dusarura tukabona amafaranga umuntu yajya nayikopesha akazagenda yishyura gake gake. Uyitunze nk'ubuye urugero ndayifite gaze, iyo nshatse kujya kunywesha nishyura ayo umumotari nkongera nkishyura ayo kunywesha. Urumva na amafaranga nibya 20 n'ubundi yaduhanga ibintu bya gabanyiriza kugira ngo tujye ducana tutananiwe. Nizo za gaze tubonye abadufasha badufasha. Bifuza ko ubuyobozi n'abandi babifite mu nshingano babafasha gushakira umuti urambye iki kibazo gikomeje kubangamira imibereho myiza yabo, cyane ko ngo hari nubwo rimwe na rimwe bibasabye ko hari bimwe mu biryo bitinda gushya bareka guteka ahubwo bakarya ibyoroheje gusa bibasaba kuba abana bitekesha ibirere bakuye ku nsina. Keretse tubonye nk'umukire ndagashyira nka sitasiyo hafi ahangaha abaturage nizo bakwikoreshereza cyane. Ni ikibazo umuyobozi w'akarere ka Kirehe wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere Nzirabatinya Modesti avuga ko kizwi ariko kiri gukurikiranwa kugira ngo ibice bimwe na bimwe bikigorwa no kubona ibicanwa byoroherwe no kujya bibibona hafi cyane nk'amakara na gaza aho bishoboka. Hari ikintu kiri gukorwa kugira ngo abaturage bo muri Kirehe n'ibicanwa. Ubu twabonye umufatanyabikorwa fatanyije na REG utanga gaze zunganiwe cyo twita subsidized gaze ziri gutangirwa mu karere mu gihe cy'ibyumweru bibiri gusa. Tumaze gutanga gaze 300 kandi nizazindi z'amashyiga abiri aho gaze igura hafi 120 iyo yunganiwe ibihagaze 40,000. Ikindi ni uko dufite uburyo bwo kuzigura kugira ngo nk'abantu ba Mpanga na Nasho bashobora kugura gaze Nyakarambi haba kure bakajya ku murindi wa Nasho. Ku murindi wa Nasho harabegereye, hari guterwa amashyamba menshi ubu ngubu. Tunababuza kugira ngo tuyakome n'ayasanzwe kuko hajya habura imvura. Ni igiti kigiye kigira ibihe byo kubura imvura kugira ngo nibura imvura ishoboka bayibone, ariko noneho n'ubwo buryo bwa gaze nabwo bubegere. Kugeza ubu mu bice bitandukanye by'akarere ka Kirehe nk'umufuka w'amakara bari kugura 14,000, mu gihe mu minsi yatambutse waguraga 8,000. Ni ukuvuga ko hiyongereye 600,000 byose. Ni mu gihe kandi kubona gaze bisaba gukora ingendo ndende ku batuye mu bice by'icyaro bitegereye kaburimbo, aho hari abashobora gukora urubasaba gutegesha 800,000. Irwa Isengwe, TV1, mu karere ka Kirehe. Reka dukomeze n'amakuru arambuye. Bamwe mu batuye mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi baratabariza umuturage witwa Habimana Damien umaze iminsi ibiri ajyanwe gufungirwa mu nzererezi, bagakeka ko yaba azira kuba yaratangaga amakuru ku bitagenda neza mu gace atuyemo. Didone Nshimiyimana araturamburira iyo nkuru.
Itariki 24 z'ukwezi kwa 8 2024 umugabo witwa Habimana Damien utuye mu mudugudu wa Bikamba mu kagari ka Kigeze mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi ngo inzego z'umutekano zamusanze we zimujyana mu kigo kinyurwamo by'igihe gito kizwi nka Transit Center iri mu murenge wa Rukoma. Kimwe mu byo bivugwa ko ashinjwa ngo n'ukubi we yari yarahashinze urusengero, ikintu abaturage bakomozaho bagaragaza ko iwe hajyaga hateranira abanyamasengesho nka rimwe mu cyumweru, gusa ko ibyumba by'amasengesho n'insengero bitujuje ibisabwa byahagarikwa iwe na huko hatongeye guteranira basengera. Icyakora ngo mu mpera z'icyumweru cyabanjirije iki yafatiwemo, hari abashyitsi bari bamusuye bagera igihe basengera umuryango, icyo gihe bwo ngo banagezweho n'inzego baraganirizwa birarangira. Umugore we Ingabire Maria n'abamwe mu baturanyi barakomeza babigaragaza. Ubwo baraje bageze aho baragota urugo barakomanga turakingura basanga turi kurya, tugiye kubasezerera ngo bataye. Bari bavuye no gusenga bafite za Bibiliya, barafotora Bibiliya, bamaze gufotora barohereza baravuga ngo badufashe turi gusenga. Nuko umuyobozi bahamagaye yahise ababwira ngo nimubaganirize mubabwe ko ibyo bintu bitemewe mubareke. Kuri 24 ejo ku isabato hashize nibwo bagarutse bagota urugo. Umugabo yaravuye kukazananiwe araryama yaratranarye bamukura mu buriri no kwambara ntibatumye ajya mu cyumba, baravuze ngo nimukizane imyenda cyambari bamujyana Transit mu nzererezi. Tumaze ibyumweru nka bingahe nka bitatu tudasenga kuko barahagaritse turahagarara. Ngo rero mu by'ukuri ibyo kuvuga ngo ashinze urusengero nta rusengero nziri kwa Damian. Hano kwa Damian hari groupe senga rimwe ku cyumweru saa 8. Urusengero rero n'abantu bahura ari abakirisitu bagari, ari idini rimwe, bagatanga amaturo, bagatanga icyacumi, ariko ibyo ntako byahabaga. Nubwo ngo bamutwara bamushinjaga kunyuranya n'amategeko n'amabwiriza agenga imiryango ishingiye ku myemerere, uyu mugabo yari ku ruhembe mu bajyaga batungira ubuyobozi urutoki kuhari kuzamurwa inzu mu buryo bw'akajagari, ndetse akanatanga amakuru y'ibitagenda neza muri aka gace atuyemo, yewe byinshi bikanajya mu itangazamakuru. Kimwe mu bigarukwaho ko cyaba kiri mu byazira kandi ngo si rimwe si kabiri abwirwa ko kubw'ibi hari inkoni imutegereje. Hariho ikintu cy'uko yajyaga agatanga amakuru y'inzu zubatwe zitagira ibyangombwa, ugasanga nyine baramuhiga kuko yajyaga atanga amakuru twebwe twanakekaga cyane, wenda ko ari cyo yaba yazize. Mu by'ukuri rero ndagira ngo mundenganure, umugabo wanjye nta kibajya akora usibye amazu ajya atangaho amakuru yubakwa mu manegeka, ariko kubw'akagambane bamushatse kuva kera baramubura, bamubonera kuvuga ngo yubatse urusengero. Umuyobozi w'umurenge yigeze kuvuga ijambo rivuga ngo azamukwita inkoni itaryana. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ACP Rutikanga Boniface yemeza ko uyu muturage afunzwe kandi ko hari ibyo ari gukurikiranwaho bitandukanye no kuba ari umwe mu batangaga amakuru ku bitagenda neza muri aka gace atuyemo. Detaye z'uwo mugabo we ndumva arafunze koko, arafunze azira icyo ngicyo cyo kuba yararenze ku mabwiriza. Hari abantu bavuga hirya no hino mu gihugu yazanye mu rugo rwe ngo abasengere binyuranyije n'amabwiriza. Ibindi kucyari aho ngaho niho birakurikiranwa, niba arekurwa cyangwa ajyanwa ahandi cyangwa agirwa inama bakamurekwa, ariko sofa uwo muntu arafunze. Iryo koko hari abaturage bibaza niba Habimana Damien yakaba yafungiwe mu kigo cy'inzererezi cyangwa yakaba yari gukurikiranwa n'ubugenzacyaha kugira ngo hahirwe uhanatanga ubutabera, kuko abenshi bafata ko kuba yarajyanywe mu kigo cy'inzererezi ari uburyo bwo kumucisha w'akanyafu ndetse no kumwumvisha. Akabaye wenda ari kuri ribu akabanza bagakurikirana, ariko ndumva barakoze nk'imvugo naba ko ari ukumunyangura nyine, ntabwo ariko byabigakwiye guhita ajya mu nzererezi. Dieudonné Nshimiyimana, TV1. Mu yandi makuru, hari abahinzi b'icyayi bo mu karere ka Nyaruguru binubira kuba uwamaze guhinga icyayi kabone n'ubwo ngo yaba yabikoze ku bushake bwe, ngo usanga abadashobora kwemererwa kukirandura, nyamara hari ubwo ngo bamara kugihinga bagasanga kitabaho umusaruro nk'uwo bakuraga mu masambu yabo bagihingamo ibindi bihingwa. Hirwa Benjamin arakomeza mu nkuru irambuye. Icyayi nka kimwe mu bihingwa ngengabukungu kiri mu by'ibanze bihagararira izina ry'u Rwanda ku ruhando rw'amasoko mpuzamahanga. Akarere ka Nyaruguru kakaba kamwe mu duce twatoranyirijwe guhingwamo iki gihingwa. Nk'uko mwese mubizi, aka karere ntabwo kagiraga umwihariko ndetse ntikaniraga
ariko ubushishozi bwa leta y'u Rwanda basanga n'ubutaka bwaho icyayi cyaba igihingwa cyiza cyazamuriro y'abaturage ndetse kigatanga n'akazi. Nubwo ubuhinzi bw'icyayi mu karere ka Nyaruguru atari ubwavu baha guhera mu mwaka wa 2017 bisa nk'aho aribwo bwatangiye gushyirwamo imbaraga zidasanzwe mu kongera ubuso buhinzeho icyayi muri aka karere. Ibi byasabaga ko hari ubutaka bwari busanzwe buhinzweho ibindi bihingwa bwahinzweho icyayi, gusaka bamwe mu baturage bavuga ko hamwe na hamwe iyo barebye umusaruro uva mu cyayi cyahahinzwe basanga ari muke kurushaho bahakuraga bagihingamo ibindi. Ubuhe umboneye iki cyahayi kimeze gute? Urabona tutagiye kuzasaba tukakirimbura ahubwo tukihingira imyaka. Buse nkaha wambwira ngo imyaka yaheraga urabona hera iki cyayi nticyanze burundu burundu. Hamwe na hamwe hari ahantu bahinze icyayi ugasanga icyayi kirumye bitewe n'imiterere y'ubutaka. Kazi nkura muntu wahinze hano munsi umuhanda urambwira ngo izuba nirimo amezi abiri imbere si ugukunka mu rugasanga n'intabire kandi imbere hari hari ishyamba ryari ryiza. Icyayi iyo uhinze ari watoye urahombe ariko ishyamba iyo rifite usarura umusaruro mwinshi. Niyo wavuga ati jyewe ishyamba njyanye nzabisarura mu myaka itatu bagwa miliyoni eshatu ariko mu cyayi icyayi kirahomba kubera yuko n'izuba rivuye ntibongera gusarura. Hejuru yiba ariko bamwe bakinubira ko nubwo bimeze bityo usanga umuturage wafashe umwanzuro wo guhinga icyayi ku butaka bw'abasa n'ubweguriye leta kuko batemerewe kuba yakirandura ngo agaruke ku byo yahingaga mbere abona ko aribyo byamuhaga umusaruro wisumbuyeho. Ariko ntabwo ubayemerewe kukirimbura nyine bataguhaye uburenganzira baruzi icyara kunaniye. Ni ukuvuga ngo nimba njye ngihinze mu isambu yanjye aho hantu mba meze nk'uhagurishije kubona kuko ntabwo ushobora kujyamo ngo urimbure icyayi. Iyo kikunaniye ntabwo uvuga ngo wowe urakuramo mpayisubize ibijumba cyangwa mpasubize urutoki. Umuyobozi w'akarere ka Nyaruguru Dr. Murwanashyaka Emmanuel agaruka kuri iki kibazo avuga ko kuba hari aho icyayi cyaba kidatanga umusaruro uko bikwiye byaba ari ikosa ry'umuhinzi bityo aho gutekereza kukirandura ahubwo akwiye kwegera abashinzwe ubuhinzi bakamufasha kureba ikibura kuko icyayi nk'igihingwa ngengabukungu aho cyahinzwe biba bitemewe kukirandura. Ntabwo ari ubutaka bavuga ngo baba bahaye leta cyangwa baba batari gukoresha ikindi kuko nyine ntawurandura igihingwa ngengabukungu yaba ari icyayi yaba ari kawa ntawirandura. Uwaba rero avuga ati njyewe mbona umusaruro muke byava ku bintu bibiri, hari igihe yaba atagikoreye ko kigomba gukorerwa cyangwa atashyizemo ifumbire ko igomba gushyirwamo cyangwa atagisaruye igihe cyakagombye gusarura. Icyo twababwira nk'akarere kashingiye ku buhinzi bw'icyayi nk'uko abahinzi babyivugira ni nk'idateka ngo nabo nabashishikariza nyine kubahiriza amabwiriza y'abagoronome cyangwa y'abafashamyumvire mu buhinzi kugira ngo nabo babone umusaruro ukwiriye. Nibura imirenge 11 kuri 14 igize akarere ka Nyaruguru yose ihingwamo icyayi ahabarurwa abahinzi barenga 900 biganjemo abibumbiye mu makoperative akorana n'inganda nke zitunganya icyayi ziri muri aka karere. Ubuyobozi bwako buvuga ko uko iminsi ishira ariko ubu buhinzi bukomeza gutera imbere kandi inyungu buzanira ababukora zikaba arizo zituma nabo buyoboka biyongera umunsi ku munsi. Aho mu mwaka ushize wonyine ku buso busanzwe buhingwaho icyayi muri aka karere ngo hiyongereho hegitari zirenga 610. Hirwa Benjamin, TV1 mu karere ka Nyaruguru. Namakuru arambuye ya TV1 ukomeje gukurikira. Mu rwego rwo guca ingeso yo kubeshyira abandi kugenda ifata intera, hari abaturage bavuga ko bagiye kujya bahindukirana ubashoye mu manza ababeshyira nabo bamurege, dore ko ngo kurega umuntu umubeshyira ari icyaha nk'uko biteganywa n'amategeko. Ni mu nkuru ya Daniel Dushime Umuremyi. Rukundo Viane na Tuyishime Jerime bahimba Tigo bo mu murenge wa Rongi mu kagari ka Ruhango mu karere ka Muhanga ni urugero rwavuga ko babeshyuye bagafungwa kandi byagambiriwe. Aba bavuga ko barekwe n'urukiko rwisumbuye rwa Muhanga tariki 18 z'ukwezi kwa gatandatu ngo bakurikiranwe bari hanze ku byaha bitandukanye bashinjwa n'ubushinjacyaha birimo icyitso mu cyaha cyo kwiba cyakozwe n'abahebye biba amabuye y'agaciro n'ibindi. Hanyuma bakigera hanze abakozi b'umushoramari witwa Sindambe Simoni wabaregaga bahise babagereka ko bateguye igitero ngo bagate mu musekirite mboniga abahimba barahenzwe tariki 23 z'ukwezi kwa gatandatu muri umwaka wa 2024. Bavuga ko uzajya urega undamubeshyera nabo bazajya bamurega ngo nicyo babona cyaciye ngeso. Twebwe twararenganuwe tugeze mu rugo imikirize y'urubanza rwacu ntabwo bigeze bayishimira na gatoya. Bahita bapanga imigambi nk'iyo ngiyo kugira ngo bavuge ko uwo muntu twamutemye twagiye kongera gusahura y'amabuye. Umukuru w'umudugudu wa Muyebe, uwo musekirite yatemewemo n'abandi baturage bemeza ko yatemwe n'umuhebyi witwa Bedi. Kubigereka kuri Rukundo na Tigo,
ngo nukubabeshyera kubwo izindi nyungu ahubwo barenzwe yageze kukabari nyina kamwe witeranga kuri uwo muhungu numuhura mutemesheje n'uwo bahenzwe yari afite ntago ari uwo bedi yari afite none se niba Obedi yarakoze icyaha agate mu muntu bariya bakizamo nyine niba yarabananiye niba mureke uko yarabananiye bifata abaturage ngo bamwitirire niziye nyungu mboniga aba bahimba barahendwa afite mu kurega abekera Tigo na Rukundo tariki 18 z'ukwezi kwa gatandatu muri umwaka wa 2024 urukiko rwisumbuye rwa Muhanga rwari kwibarindwi barimo Tigo na Rukundo Mubo sindambe warega ibyaha bitandukanye birimo no kuba ikitso mu kwiba amabuye y'agaciro afite agaciro karenga amafaranga y'u Rwanda miliyari ebyiri mu baregwa ibyo hasigayemo uwitwa Dushima Imana Steven wafunzwe nyuma abarekwe bavuga ko abakozi ba Sindambe Simoni batabyishimiye bashakisha impamvu ituma abafungwe basubizwa muri kashu ndetse ngo n'ugifunze aheremo Bona abaturage bakomeza bavuga ko umusekirite watsindambiwe arwaniye mu kabari umuhebyi akamutema impamvu ngo yahise iboneka abati abafungwe nibo boheje umuhebyi witwa Bedi ngadotemera umusekirite bafunzwe igihe gito barongera bararekurwa abo nibo bari kwihuza n'uwari uyobeye n'ubundi abahebyi waherekera bakuriye witwa Obedi Obedi yanemye ari kumwe n'abade bantu we arakigaragambya kandi aba mu ishyamba yitwaje umuhoro n'inkota ese inzego z'ubutabera zikora iki ku muntu urega undamubeshyera Njangwe Jamari ayobora ishami rishinzwe ibirego mu rwego rw'ubugenzacyaha RIBU hamwe n'abandi bagenzacyaha aha babisobanura ni mu bukangurambaga bakoreye mu ntara y'Amajyepfo mu mwaka wa 2023 uriya muntu wabaye umwe ararekurwa ari kuriya wamureze washatse kumushyirishamo abashinzwe iperereza baramukurikirana ibyo bituma ukurikiranwaho icyaha cyo kubeshyera ingingo y'ijana na 52 mu itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange igaragaza ko umuntu urega undi kumugenzacyaha kumushinjacyaha cyangwa kumucamanza kandi azi neza kamubeshyera abakoze icyaha iyo abihamijwe n'urukiko hanishwe igifungo kitari munsi y'amezi abiri ariko kitarenza amezi atandatu nihazaba amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'3,000 ariko atarenza 500,000 cyangwa kimwe muri ibyo bihano Danieli Dushima Umuremyi mu karere ka Muhanga arakoze cyane Arsene nawe tugejeje ku musozo w'aya makuru ndabashimiye mwese abo twabanye General Hope Sengabo icyizere mukomeze kugira ibihe byiza